Haleluya, Imana ishimwe. Shalom, shalom. Imana ishimwe yaduhaye amahoro menshi muri Yesu Kirisito. Imana ishimwe yatanze umwana wayo w'ikinege akadupfira, ari nta cyaha na kimwe yakoze, agapfa kubw'ibyaha byacu. Tugiye gusenga isengesho ryo gushimira Yesu. Yesu muziranenge wahindutse icyaha ku bwacu, agapfa urupfu twari gupfa. Cyo nkundira Yesu, ntabwo akubabarira ngo avuge ngo iki ngiki cyo ni kinini cyane, ntabwo nkikubabariye, ngo avuge ngo iki ngiki wowe ubundi wagikoze ute, ntabwo nkikubabariye. Nk'uko iburasirazuba hitaruye iburengerazuba, niko yataye kure ibicumuro byacu, akuraho, agakuraho, akamaraho, akajugunya, agaheha, agata kure ibyaha byacu, uwo mwanda akajugunya. Amaraso ya Yesu Kirisito afite imbaraga, akuraho ibyaha byose byose byose, ugasigara wera, nta cyaha na kimwe, nta na gato, nta kizinga. Yesu ashimwe. Tugiye gusenga isengesho ryo gushimira Yesu. Wibuke ibyaha Imana yakubabariye, wibuke imbabazi zayo, wibuke yuko niyo wongeye ugacumura usaba imbabazi Imana ikakubabarira. Dufatanye isengesho ryo gushima Yesu. Mbega Yesu ukuntu ari mwiza, mbega imbabazi z'Imana ukuntu zagutse, mbega ukuntu Imana ibabarira rwose rwose. Imbabazi z'Imana ntizigira umupaka, ntizigira aho zigarukira, ntizivuga ngo ibi byo biraremereye, ntabwo nabikubabarira byose. Yesu we, tugiye gusenga isengesho ryo gushima igitambo cy'i Karuvari, amaraso ya Yesu Kirisito atweza, amaraso ya Yesu Kirisito aturinda. Tugiye gusenga dushima Imana imbabazi zayo. Tutaratangira isengesho, kambabwire ku iyerekwa nagize, mbega imbabazi z'Imana. Nagize iyerekwa, nari maze igihe mpanurira abantu ati muve mu byaha, muve mu byaha, neretswe ibyaha bakora. Imana igiye kumpa iyerekwa, nsanga noneho ibyanjye biruta ibyabo, nsanga ibyaha byanjye ni byinshi cyane. Bene data, Imana ntibabarira ngo isigaze duke. Haleluya. Ngiye kubona mbona umugabo muremure uhagaze imbere yanjye, nari maso, nari mfukamye, ngiye gusenga, ntarazamura isengesho, ntaravuga, mbona urwobo runini, iyo nimva ya Yesu irangaye, iyo ngiye ijyamo ibyaha ntiwongere guhengereza ngo ubibone, ntabyo ubona, bijya kure yacu. Mbona ipoto ndende iri iruhande rwa rwa rwobo, mbona ihomyeho ibintu bisa n'ibyondo bibi biyuzuye guhera aho ngaho ukazamuka ukagera hejuru, ntabonaga iherezo. Nuko ndabwirwa ngo dore ibyaha byawe uko bingana, mbega ngo bibe byinshi, yewe mbega ibyaha byinshi, yewe. Nuko numva mbaye nk'upfuye, ariko imbabazi z'Imana. Wa mugabo wari imbere yanjye aravuga ngo ibyaha byawe byose bingana iki, byose byose urabibabariwe. Haleluya. Icyampa Uwiteka akakubwira ngo ibyaha byawe byose urabibabariwe. Mbega umunezero wahise unyuzura ako kanya! Nabaye nk'uzutse, mengereza muri rwa rwobo, kuko bya byaha byaramanutse. Ni nko gufata icyuma cyari kiriho amavuta afashe, ukagishyiramo umuriro, ya mavuta arashonga. Uko ijwi ryavugaga niko byamanutse no muri rwa rwobo. Ndahengereza ngo mbibone, ndabibura. Ibyaha byawe uzabishaka ubibure. Uwiteka arababarira rwose, ukareba ibyaha aho byari biri ukabibura. Haleluya! Mbega imbaraga z'amaraso ya Yesu Kirisito! Mbega imbaraga z'igitambo cya Yesu Kirisito! Oh, mbega imbaraga ziva i Karuvari ku musaraba! Ibyaha, nta kindi cyagukuraho ibyaha byose, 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 byose bikakuvaho. Haleluya! Yesu we! Nararyamye, ndavuga ati: "Mbabariwe ibyaha byanjye byose." Hanyuma numvise ijwi rimbwira ngo iyo Yesu atagupfira ku musaraba, wari kuguma uko wari umeze. Nabyutse ntameze uko nari imeze, nabyutse nahindutse, ibyaha byagiye kure. Iyo ugeze ku musaraba, ibyaha byose bikuvaho, bikajya mu rwobo, bikabura iherezo, ntabwo uguma uko wari umeze. Nibutse igitambo cya Yesu Kirisito, nibutse ibyaha Yesu yambabariye, navuge ngo iki cyo kirakomeye. Nawe nuko mwene data, yarakubabariye, arahanagura rwose. Reka dusenge isengesho ryo kumushima. Reka dufatanye isengesho ryo gushima Yesu watubabariye ibyaha byacu byose. Araturinda twese, araturinda, ariko aya mahirwe yo kubabarirwa ibyaha byose hari benshi batarayabona, hari benshi bakiremerewe mu byaha, mu byaha, mu mwijima ni habi. Reka dufatanye isengesho ryo gushima Yesu. Data mwiza, Uwiteka, Imana ikomeye, Imana isumba byose, turagushimye, turagushimye, turagushimye kubw'igitambo cy'i Karuvari. Turagushimye kubw'ayo maraso yatwejejeho ibyaha byose, n'ubu aratweza ngo inenge yose itatujyaho. Turagushimye, turagushimye, watubabariye ntacyo uhereyeho, ni ubuntu bwawe gusa Mana, twagiriwe ubwo buntu, turagushimye. Akira ishimwe rivuye ku ndiba y'imitima yacu. Turagushimye, watugiriye neza, imbabazi zawe ziragutse. Turagushimye ko wadutabaye ukadukura mu byaha. Turagushimye ko utakuyeho bike ngo usigaze ibindi. Turagushimye ko utavuga ngo ibi ngibi byo wabikoze ute, ngo iki cyo kiraremereye. Oh Mwami Yesu, turagushimye, warakoze, warakoze Yesu, warakoze, watugiriye neza, warakoze. Tuzamuye amashimwe, tunejejwe n'ineza yawe, turirekonesa icyiza watugiriye ukaducungura. Turi abanyabyaha, turi babi. Oh Mana, ushimwe, uhabwe icyubahiro. Iyo mibyimba niyo wadukirishije, warakubiswe, urashinyagurirwa. Mana, warakoze, warakoze Yesu, warakoze, turagushimye, watugiriye neza, udukura mu mwijima, udukura mu bubata bw'ibyaha, udukiza imbaraga z'icyaha. Oh Yesu, warakoze. Nta mafaranga yari kudukura mu byaha, nta muryango wari kudukura mu byaha, nta na kimwe, ni ubuntu bwawe gusa, ni ineza yawe gusa. Turagushimiye, turagushimye cyane Yesu, warakoze. Wadukuye habi, wadukuye mu mwijima, mu bujiji, warakoze. Mu byaha ni mu bujiji, ibyaha twabikoraga tutabishaka, niyo mpamvu ari mu bujiji. Satani yadutwazaga igitugu, udukuze amaboko yawe akomeye. Warakoze Yesu, turagushimye. Natwe tuzakunambaho, tuzakunambaho Yesu. Ku birenge byawe ntituzahava, ku mavi ntituzahava, tuzahora tugusenga, tuzahora tugushima, tuzahora tuvoma imbaraga zituma tudasubira mu byaha. Mu masengesho dukomereze imbere yawe, dukomeze Yesu, dukomeze imbere yawe, ibibi ntituzabisubiramo. Dukomereze imbere yawe, dukomereze mu mucyo wawe, mu gukiranuka, ntihagire n'akazinga na kamwe katujyaho. Kandi aho twanduye Mana utweze, duhore tukubonereye, duhore tukunezeza. Watugiriye neza, dushoboze guhora tukunezeza, ntituzakubabaze. Twakubabaje igihe kirekire, ubwo Nyagasani waduhaye kukumenya, twe kuzongera kukubabaza, twe kuzongera kukubabaza Yesu. Twambike imbaraga, tuzirikire imbere yawe, tuzirikire ku birenge byawe, twe kuzahava. Turishinganishije mu maraso ya Yesu Kristo. Umuriro w'Imana utugote, ujye utwika abadayimoni ntibatwegere ngo batwanduze, batume tukubabaza. Uwiteka dugote, tugoteshe gukiranuka nk'icyuma, tugoteshe gukiranuka Mwami Imana, kugira ngo icyaha kitatugeraho. Icyuma gifite kushe nini, ku buryo icyaha kitamena ngo kigere mu bwenge bwacu, kitugereho, kigere ku mibiri yacu. Tugote, turishinganishije, tugote, tugoteshe gukiranuka. Twambike imbaraga, duhe umwuka wera, duhe guhishurirwa. Oh Mwami Imana, duhe amavuta y'ijambo, dukunde ijambo ryawe. Mu ijambo ryawe turireba, tukareba uko tumeze, tukamenya niba twanduye. Tugoteshe ijambo ryawe, tugoteshe ijambo ryawe, ribe muri twebwe rigwiriye. Nitubumbura akanwa tuvuge ijambo ryawe, ikibi ntikikave muri twe. Twuzuze ijambo ryawe mu bwenge bwacu Mwami Imana, aba ari ryo twibwira ku manywa na nijoro, aba ari ryo dutekereza, maze Nyagasani ubwenge bwacu ntibugere mu icyaha. Turinde Mwami Imana, turindisha ayo maraso, turinde ibyago n'amakuba, turinde indwara, turindisha ayo maraso, ayo maraso akiza indwara, ayo maraso arinda urupfu. Muri Egiputa Abisirayeli basize amavuta, amaraso ku nkomanizo z'imiryango, maze urupfu ntirwabageraho. Mwami Imana, ayo maraso natubeho, ayo maraso nabe ku miryango yacu, ku bana bacu, ayo maraso nabe ku gihugu cyacu. Oh haleluya, urupfu ntirutugereho. Mwami Imana, ndakwinginze, ndaguhendahenda, Mana ikomeye, Mana isumba byose. Oh haleluya, ayo maraso ya Yesu Kristo, mwuka wera w'Imana uganze, Mana yacu Data Umwana n'umwuka wera, duhorane Mwami Imana, gitare gikomeye twishe muri wowe. Oh haleluya, Mana ushimwe, Mana uhabwe icyubahiro, uduha ibyo kurya byacu by'uyu munsi, ibyo kurya byacu bidutunga, bitari ibiryo by'abantu bose. Ibyo kurya byacu ni ijambo ryawe, ibyo kurya byacu duhore tubibona. Mwami Imana, turakwinginze, turaguhendahenda Nyiringabo, Uwiteka Mana ikomeye, ayo maraso ahagurutsa abarwayi, ayo maraso atuma uwari urwaye akira, ayo maraso aba igisubizo ku wari ubabaye. Oh haleluya, ayo maraso turayashimira, ayo maraso yomora inguma zo mu mutima, ayo maraso yubaka ingo zasenyutse, izari zigiye gusenyuka ze gusenyuka ku bw'ayo maraso. Oh haleluya, kubw'igitambo cy'i Karuvari. Yesu Kirisito, tuguhaye ikaze na karibu mu ngo zari zigiye gusenyuka, Yesu, kugira ngo uzubake. Tuguhaye ikaze na karibu kugira ngo mu bibazo byose duhura nabyo witamurure. Yesu Kirisito, wowe wanesheje urupfu na Satani, ngwino utuneshereze mu bitugoye, mu bitunanije. Ngwino Mwami Yesu, ngwino uganze. O mahoro yacu, wowe utanga amahoro atari nk'ay'ab'isi, Uwiteka, ngwino, tuguhaye ikaze na karibu kugira ngo ayo mahoro abe mu mitima yacu, abe mu gihugu cyacu, abe muri Afurika, Uwiteka, abe mu isi yose. Ayo mahoro, ayo mahoro, Mwami Imana, mahoro yacu, gakiza kacu. Haleluya. Oh Yesu Kirisito, uri umwami w'amahoro, uri umwami wo gukiranuka, uragahora ku ngoma. Ingoma yawe ntizahanguka, ubwami bwawe ni ubw'iteka ryose. Urahambaye, uri bwenge, ushimwe. Turavuga gukomera kwawe, turavuga imbaraga zawe, turavuga kubohora kwawe. Waratubohoye Mwami, wowe udusayura mu isayo y'ibyaha. Turagushimwe Mwami Imana, Uwiteka Data, utwitaho, wadukuye habi, utwitaho, uratugaburira, uratwambika. Turagushimye Mwami Imana, uri Imana itanga agasura, uri Imana isiga ukadusigiriza, uri Imana itanga amahoro yo mu mutima. Oh haleluya, uri Imana itanga umucyo, tukagendera mu mucyo, tukagendera muri wowe. Oh haleluya, wadukuyeho ikimwaro, wadukuyeho guseba, wadukuyeho ibyaduteraga isoni. Uwiteka, uradusetsa, uratunezeza. Uwiteka, ushimwe, uragahora ku ngoma, uhimbazwa iteka, Nyiringabo Mwami Imana. Turagukunda Yesu, turagukunda. Ijambo ryawe mu Migani igice cya 8 umurongo wa 17 ngo: "Nkunda abankunda, kandi abanshakana umwete bazambona." Turagushakana umwete, turashaka mu maso hawe. Nk'uko imparakazi yahagizwa no gushaka amazi, niko twahagijwe no kugushaka Uwiteka, niko twahagizwa no gushaka mu maso hawe, niko twahagizwa no gushaka ijambo ryawe, niko twahagizwa no gushaka gukiranuka, niko twahagizwa no gushaka Umwuka Wera, niko twahagizwa no gushaka kukunezeza. Mana, turashaka kukunezeza. Oh haleluya, turahagira dushaka kukunezeza Mana, dushaka nujya ureba mu isi utubone, dushaka Mwami Imana ujye utubona utwirate, nk'uko wirase Yobu ukavuga ngo: "Wabonye umukiranutsi wanjye Yobu." Mana, nureba mu isi ubona abakiranutsi. Oh haleluya, ubona imfura zo mu isi, nizo bakiranutsi, nibo wishimira bonyine. Turashaka kutwishimira Mana, turashaka kutunezererwa Mana, turashaka kubona ibise byo mu maraso wavuye, nk'uko umubyeyi ajya yishima amaze kubona umwana, akumva ibise byose yariwe abyibagiwe. Turashaka kukunezeza, bikakwibagiza ibise by'i Karuvari, ukavuga utabona ruhiye naba, tukakunezeza. Mwami Imana Data, turagushaka tukakunezeza, ukatwita abana. Ntitube mu mugabane w'abagereranywa n'inka imenya nyirayo, indogobe ikamenya urugo rwa sebuja, maze abantu bawe ntibakwiteho. Twe kuba mu batakwitaho, tube mu bakwitaho, mu bakumenya, mu bakuzi. Jehova Jireh, Jehova Shammah. Kubona inka yarusha umuntu ubwenge, ikamenya nyirayo, umuntu ntamenye Uwiteka, ntamenye uwamucunguye, ntamenye uwamuremye, ntamenye umwitaho akamurindira ubuzima, ntamenye umuha umwuka wo guhumeka, ntamenye umurinda akamukiza indwara, akamuha amagara mazima, akabaho nta hantu ababara. Mana we, uko ni ukubura ubwenge. Data, duha ubwenge, turakwinginze, duha ubwenge. Ndakwinginze Nyiringabo, ndakwinginze Data wa twese, kuko kukubaha nibwo bwenge, kuva mu byaha niko kujijuka. Muri Yobu 28 umurongo wa 28. Mana nziza, turashaka ubwenge, turashaka kukunezeza. Uwiteka, ngaho duha umugisha, nta mugisha uruta kukumenya. Ngaho tugirire neza, uhire imirimo y'amaboko yacu, tubone ineza yawe buri munsi. Nk'uko twayibonye dukomeze tuyibona, ineza yawe ikomeze itwomeho. Data mwiza, ineza yawe nikomeze itwomeho. Uwiteka, ubwiza bwawe nibukomeze butugote, uduhe kurabagirana. Mose aturutse ku musozi aza afite kurabagirana yahindutse. Duhe guhinduka Mwami Imana, duhinduke mu bitekererezo, duhinduke mu byo tuvuga, duhinduke mu mirimo yacu ya buri munsi, duhinduke uko dusa, uko turya, duhinduke, utwambike ubundi bwiza Mwami Imana, kuko twahuye nawe, kuko Nyagasani twakumenye, kuko turi ku musozi, tuzaguma ku musozi tugumane nawe. Uwiteka turabagirane, Uwiteka Imana nziza, urakoze kujya wumva gusenga kwacu. Umugisha buri wese wumva isengesho tugafatanya kurisenga. Uwiteka ujye umwumva uri mu ijuru, umukingurire ubuturo bwawe bwera. Uwiteka uhaze kwifuza kwe, Uwiteka umwuzuze gukiranuka, umwuzuze imbaraga n'amavuta. Uwiteka abona ubwiza bwawe buri munsi, uko bucya bukira ahabwe kurabagirana, uko bucya bukira abona ineza yawe. Uwiteka Mwami Imana, twizeye ko utwumvise, ko wumvise gusenga kwacu, twizeye ko udushubije. Iyo wumvise uba unadushubije Uwiteka, kuko amatwi yawe atapfuye ngo unanirwe kumva, n'amaso yawe Nyagasani ntabwo yapfuye ngo unanirwe kutureba. Uratureba, icyatuma utatureba ni icyaha gusa, kandi twihanye dutandukanye nacyo. Twizeye ko uzahora utureba, twizeye ko uzahora utwumva, natwe tuzahora tugusenga, tuzahora tugushengereye, ntabwo tuzava imbere yawe habe na gato Uwiteka, kuko imbere yawe ariho turuhukira, imbere yawe niho tubonera ubwiza, imbere yawe niho tubonera ubuzima, imbere yawe niho tubonera amahoro. Uwiteka, imbere yawe niho dukura ubwenge, imbere yawe hari byose. Niyo mpamvu Nyagasani tukwikomejeho. Kandi ugushikamishijeho umutima uzamurinda aba amahoro masa, kuko akwiringiye. Urakoze, urakarama, uragahora ku ngoma. Icyubahiro ni icyawe iteka ryose, nawe muzagisangira. Ubwami bwawe nibuze muri twe, kandi ibyo ushaka aba ari byo biba. Ni mu izina rya Yesu Kirisito dusabye twizeye, amen.